Fura mu rukundo nihitiyemo mbabara nkubwira ikindimo mbabarira nyumve mve mu gihirahiro ngo indahiro y'icyubahiro mu mutima wawe ubwiza bwawe simbushidikanyaho ahubwo ngibazaho nibaza ubutoni nagize ku mana kugira ngo imana inkundi mpikirori nkawe sinshidikanya kuri umukobwa w'umutima wivugira utuje nk'inyanja itagira umuraba usa nk'indabo zikiraba imbere ya bose usa n'ubyina maraba amaso yanjye asaba kukubona amatwi akansaba kukumva umutima untegeka kugukunda ururimi runtegeka kukuririmbira bigatuma ngutegurira agasigo nkaka byatangiye mbyita shyeshye ngisi byoroshye biranshyuhana birankomerana none numva nshaka kukwirorera nakubura nkazengerera ubu nahisemo kukwiyegurira mu by'ukuri iyandemye ntiyampaye akarimi kabeshya ntiyampaye akarimi gashyenga mu by'ukuri icyo nyishimira yampaye ni ururimi rukubwira ukuri mukunzi wanjye iturema yaduhaye impano nyinshi iduha imperekeza nziza y'umutimanama yatubibyemo impano y'urukundo nk'abari wowe narugeneye sinabura intege zo kurukwima mpinga nzima nkesha impundu soko y'impumuro mpora ndata ndunduro y'ibibazo byanjye gisiga abasizi basigaho bagasarara bagasa n'abasazi agasaro keza unzigamiye akebo keza umpishiye mfite amatsiko nk'ay'umwana ukunda umutsima cyangwa amerwe nk'ay'umufana w'umufa w'ifi ninde wampuze utampujije mbwiraho ibyishimo byawe biba njyana mu nkikwe na mfungwe nshinje ko nagukunze kandi ngukunda indiba y'umutima wanjye idendera ibyishimo akira ikiganza cyanjye ushyira icyawe mu gituza cyanjye wumve uko umutima utera mu gituza cy'ugukunda ugushaka unyemerera unyiteho mukundwa.